mwaramutse neza aha turi ni mu karere ka Karongi ahagiye gutangirizwa etape ya kane ya turu di Rwanda iri buve muri aka karere yerekeza Irubavu ku ntere y'ibirometero 92 hanyuma hano nkuko mubizi tubanza gukora akantu gato ya cyane tukareba ibyo abantu bagomba kwitega muri etape niba ari cyatungurana niba ari bihinduka ndetse n'ibindi bijye bitandukanye bigomba biba byitezwe kubera mu muhanda kuri uyu munsi rero ndi kumwe na mugenzi wacu Claude Hitimana numwe mu basesenguzi ndetse n'abanyamakuru bameze mu gihe by'umwihariko yageze ku igare nawe numwe mubeza igihugu gifite Claude Hitimana tubaye ikazi kuri iki urakoze cyane oze turi di Rwanda gufasha ute kakazi nabonye ari kenshi Eya kazi ni kenshi muri turu di Rwanda ariko nanone akazi se ko twaremewe gukora akazi ntaho wabihungira na amagare na ambiance ni ukuzenguruka igihugu nuko enjoying a cycling kubera ko cycling is our passion cyane kabisa birumvikana hanyuma wenda twihuse reka dukomoze gato kuri etape y'ejo byarangiye Jonathan nabwo yongeye kwiga yigaragaje atwara etape ya gatatu ariko mu muhanda twe twabonye amataka menshi y'abanyarwanda Didier Munyaneza Didier Mbappe yongera kubonamo amanota y'udusoze imbere yuko tubokesha ya etape itite muri rusange so etape yo ku munsi w'ejo ya etape igoye cyane cyane urenze muri Nyungwe mu ishyamba rya Nyungwe kubera ko hari ahantu mwagiye mubona hagiye harimo imisozi yegutse idashinze cyane yegutse hanyuma ugatambikamo gake ukongera ukajya mu musozi wegutse burare rero abakinnyi b'amagare ndetse n'abatekinisiye b'igare bakubwira yuko iriya misozi ivunanye cyane ndetse ku by'umwihariko ku bakinnyi b'abanyarwanda ahantu nkari ya tere nkazira ni tere zikunze kubagora ariko ku munsi w'ejo nkuko wabivuze abanyarwanda nka Twizere Etienne Munyaneza Didier bari babaye muri breakaway ariko buri abanyarwanda iyo bagiye muri breakaway hakiri kare cyangwa se nabandi bakenye bose iyo bagiye muri breakaway hakiri kare buriya ntabwo ahanini babagiye gushaka gutsinda etape kuko biragoye kunyonga ibirometero 138 cyangwa se 140 uri imbere ngo peloto ize kukure kugende mpa kugeze ku murongo ahanini abenshi buriya baba ari kwishakira amanota yo hagati mu muhanda amanota yo kuzamuka amanota ya sprint intermediate n'andi manota abanyarwanda rero nabo byari muri ubwo buryo ngira ngo Munyaneza Didier murabyibuka ko na etape ivi muhanga ijya ikibeho nabwo yaririwe imbere ari gushaka n'undi ayo manota ku munsi w'ejo rero ngira ngo wabonye ko basohotse ishyamba rya Nyungwe bagezeho groupe yose iza kuba hamwe ubwo bivuze yuko breakaway yari yarangiye nyine baza kuba hamwe bose aho rero haba hagiye kubamo ibintu birebana na technique n'imibare amakipe cyane cyane ejo yarimo quick step yakoze cyane ndetse n'amakipe nka direct energy ariko gutsinda kwa Jonathan Restrepo Valencia ntabwo giye byantunguye kuko ibintu yakoze ejo ni bisa nk'ibyo yakoze muri 2020 kuko nabwo yatsinze tap ayitsindira mu mujyi wa Rusizi ayitsinze nabwo muri sprint ariko yo yoroshye ejo rero yari kumwe n'abakinnyi benshi umuntu yabyita kwa nk'ari sprint massif ari kumwe n'abakinnyi benshi arabatsinda ni umukinnyi udashobora gupfa gusiga mu kizamuka ariko noneho iyo mugeze ku murongo wureba hariya nabwo aragutsinda kuko nabwo arasprinter so navuga yuko yari stage igoye ariko kandi gutsinda kwa Jonathan Restrepo Valencia ntabwo giye byantunguye hari abakinnyi nka William Junior Lesser ukinira ikipe ya Groupama FDG ikipe yakoze cyane ishaka kurangiza breakaway ndetse iza ku aza no gushaka kugerageza ngo ajye gutsinda arataka mu birometero 11 bya nyuma ariko abakinnyi ntago bagombaga kumukundira baje guhita bamugarura ubwo rero navuga yuko gutsinda kwa Jonathan ntabwo byantunguye nubwo wenda tagize amari rwo gutambara mayo jaune ariko yari stage igoye ndende ariko nanone kubakinnyi nka Jonathan bazitsinda kenshi cyane nka ziriye yego ya etape ya kabiri reka tujye ku uyu munsi yari ya gatatu reka tujye ku uyu munsi ya kane tujye guhaguruka hano mu karere ka Karongi twerekeza Irubavu ku ntera y'ibirometero 92 ni etape iteye ite abanyamagare baracahe abasiganwa so urumva barahaguruka hanga nibagera rubengera bakate bace mu rutsiro na ahantu ni ibirometero bitari byinshi ibirometero 93 ariko iyi ibirometero atari byinshi bigu sobanura uburyo igare n'ubundi ribuze kwihuta ubu ngubu haramutse ari abakinnyi bakoze breakaway tuvuge isiganwa rigitangira ntabwo peloti ribuze kubareka ngo baze gukora breakaway igihe kirekire kuko ibirometero ari bigufi n'ahantu hazamuka cyane harimo n'amakorosi ni bizamuka amakorosi n'ibimanuka so n'ahantu hagoye ariko nanone kuri uyu munsi giye ku giti cyanjye
mbona ari bwo hashobora kuza kuba noneho ibintu bisa nko gucayuka kubera yuko urana bakinyi kuri Karasama General barakegeranye hagati y'umukinyi wa mbere Rendering ufite mayo jone ndetse n'umukinyi wa 18 harimo amasegonda 7 gusa urumva yuko barakegeranye ibihe biracyegeranye cyane uyu munsi rero kubera ko ari siganwa riri buze kwihuta kandi ririmo imisozi niteze ko hari abakinyi bashobora kuza kugenda bavaho mu misozi cyane cyane nihaza kubaho kadansa amakipe ari buze gufata kadansa yo hejuru cyangwa se umuvuduko wo hejuru hari abakinyi batari buze ku supportinga bakaza kugenda bavaho basigara ubwo rero niteze ko bashobora kuza kugera mu mujyi wa Rubavu bari kuhagera ibice kurusha uko bageze mu murongo ku munsi waje ari muri sprint ndetse nuko bageze ikibeho ari muri sprint uyu munsi niteze yuko noneho hari buze kugenda habamo gucagagurika kwa magrupa ari buze kugera mu mujyi wa Rubavu ari nako nibihe biri buze kuba bigenda bitandukana noneho ko numva ariyo kuzamuka kuri uyu munsi kwa kwitega kizigenza Chris Froome ya Chris Froome nje ku giti cyanjye ubushize yarari hano n'uyu mwaka arahari ariko Froome wo mu myaka 5-6 ishize ntabwo ari we Froome w'ubu ngubu ekipe ya Israel Premier Tech yamuzanye nk'umuri deri wayo ariko nje ku giti cyanjye simbizi niba wenda hari ibanga we aduhishiye muri we ariko nje mbona imbaraga ze zisa nk'izagabanutse reka turebe wenda uno munsi ariko harimo nabandi bakinyi babazamutse nka ba William Leser ejo washatse kugerageza bikanga harimo abandi bakinyi nka Tegels w'ikipe ya Bingol na bakinyi bo kuza kwitondera cyane uyu mayojo nawe numuzamutse wo muri grupa ama FDJ Rendering bose nabakinyi uyu munsi waha amahirwe yo kuba havamo uza gutsinda ariko na Froome mbishyize entre parenthèses birashoboka ko ari ibanga muri wafite ariko byose twaza kubirebera uyu munsi cyane ko mu mwaka ushize banyura ino nzira Froome yaje gukora breakaway igihe kirekire ariko baza kumufatira mu nzira atagezeyo ndetse aza no gutakaza ibihe let's wait ikibazo cya nyuma nahazamuka hari icyo twakidega ku banyarwanda ya abakinyi b'abanyarwanda buri dufitemo abazamutsi kandi kiza nuko ubu ngubu bamwe batarajya kure ku bihe byabo nk'ubu ngubu nka Mugisha Moyize ari ku masegonda 7 gusa kuhereye ku wa mbere hanyuma kandi Masengesho Venker no mukinyi nawe uri ku masegonda 15 maneza wayo rika ari ku masegonda 27 ngira ngo abakinyi bose mu busanzwe specialty yabo nabazamutse n'abakinyi bazamutse kandi uno muhanda barawuze gye rwose niteze yuko uyu munsi bari buze gukina kandi ubwo se nakwirengagiza na Niyo Nkuru Samuel ndetse na Muhoza Eric bose n'abakinyi bazamutse kandi ahantu basanzwe bakinira barahazi gye niteguye ko nubwo wenda atagira utwara etape ariko baraza ko bari muri zo groupe zo hafa ngaho z'imbere ubwo ni ubusesenguzi bwa Claude Hitimana reka tumushimire cyane ku mwanya we aduhaye ubu ngubu rero tugiye mu kanya gatoya cyane turaba duhagurutse mu karere ka Karongi tugira ubavu ku ntera 293 nuko twakomeje kugenda tubivuga ndakeka musobanukiwe ku munsi w'ejo uko byagenze iyi ngiyi byitezwe gumana natwe igiye sport niho ibintu byose bibera ku mbuga nkoranyambaga zacu uragenda ubibona umunsi ku munsi naho irubavu.